y'umwe uyu munsi turi ku cyumweru itariki 6 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ni 2022 tukaba tuje muri studio za radio y'umwe tuje kusesengura mu ngingo zikuze kuba zigeze nko kuresha tu ariko zose zigiye zifite aho zihuriye tubagaruka umutekano cyangwa situation uko ihagaze mu karere aribyo twita geopolitique byaba mu by'umutekano haba mu by'ubukungu turabuze gukubita ku mupaka ku mipaka u Rwanda ruraho n'igihugu cya Uganda ntago twirengagiza n'igihugu cy'u Burundi nacyo imipaka irafunze aho naho turibuze kureba twese bigeze hehe ko hari haje inkuru za mu by'umweru bibiri cyize zavuga ko bafunguye umupaka ese byahereye hehe kubera iki nta rujya n'uruza rw'abantu turibuze kureba ese mu gihugu ho bimeze gute utuntu n'utundi ariko tuze no kwambuka tujye mwinugwano rwa rya kudeta barimo kuvuga yaba yari yatangiye kunuganurwa mu gihugu cya Congo aho byatumye perezida Felix Tshisekedi ava mu nama y'abakuru b'ibihugu b'umuryango wunze ubumwe bwa Afurika yarimo ibera Addis Abeba agataha ikubagaho kugira ngo ajye kureba uko ibintu bihagaze ibi nabyo abantu baba byibaza bati kubera iki haba hanugwanurwa cyangwa hakekwa kudeta ikinshasa mu gihe turimo kubona ko no muri West Africa hari ibihugu byinshi cyane birimo kugenda bikora amakudeta bimaze kuba bitatu ya kane yarapfubye iy'ikinshasa nayo ese ni bande babigiramo uruhare turibuze kureba n'ubundi n'iriya ntambara ikomeje y'igihugu cya Uganda UPDF igisirikare cya Uganda kirimo kurwana na ADF ADF akaba ari babahungu bakorana bya hafi na Kagame na RDF cyane cyane ko yatumitsemo abantu bagenda bita ngo ni M23 ariko bikaba bigaragara ko UPDF yabaguye gitumu bagakubitwa n'inkuba itagira amazi ibi nabyo tukaza kubireba rero none tuzi no gutekereza tuti Kigali barimo batubwira ko umukuru wa Totari si we wa Totari biritegurwa ko nagera i Kigali arabaha amafaranga kubera ko barimo kumufasha muri Cado Delgado ariko mu by'ukuri twa twarabonye ko nta deal zikomeye bahakoreye kubera yuko icyo twabonye ahubwo bemereye ngo bazazana amastasiyo ya essence ariko mu by'ukuri ari amastasiyo ya Kagame yahaye Gatera ya injini yari aya Totari mu by'ukuri rero ubona ko nta deal bakinanye kandi mu by'ukuri biragaragara kubera ko uriya mukuru wa Totari we ubwo yari ari mu Bugande yasinyanye n'igihugu cya Uganda amasezerano ya miliyari 10 z'amanyamerika kugira ngo bazubake iyo pipeline izavana peteroli hariya za Bunyoro abazi Uganda ubwo ni muri za Hoima district bikaza igatambuka mu Uganda yose ikatambuka muri Tanzania bakajya bayipakira mu mato hariya muri mu nyanja y'Abahinde iri akaba ari umushinga ukomeye bigaragara ko kuba Museveni arimo avuga ati tugomba gushaka umutekano mu karere abifitemo inyungu kubera ko uriya ni umushinga munini cyane kandi bigiye kirekire cyane mu gihe ubona ko Kagame we wajyanye ingabo yihuruje muri hariya muri Mozambique muri Cado Delgado kugira ngo arebe ko yaryaho akagati nk'uko yarabimenyereye ariko ikigaragara ni uko nta contract yari afite abafaransa icyo bazamuha ntabwo tukizi akaba ari izo nyungu turibuze kuza kuganiraho nkaba noneho nahabwira umutumirwa turi kumwe muri studio akaba ari Eric Yamani nk'uko bisanzwe turibuze kuba dufatanya gusesengura politike mu karere umutekano mu karere ubukungu mu karere Eric Amani mwaba mutwumva kugira ngo musuhuze abakunzi ba radio y'ubumwe musuhuze n'abandi bose baba bumva ikinyarwanda bakurikirana ibiganiro byacu kandi tubashimire kuko badasiba kutugezaho ibitekerezo Eric mwaba mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radio y'ubumwe murakoze cyane ndabumva neza kandi abashimira kandi abasuhuza mbifuriza icyumweru cyiza kirangiye kandi ndagasuhuza abanyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda aho bari hose mbifuriza amahoro y'Imana kandi
nsuhuza n'abari ku buhanga bw'ibyuma kuri radiyo y'ubumwe, mbifuriza amahoro n'umugisha ya nyagasani. Murakoze. Murakoze Eric. Eric tudatinze rwose, ubwo uriya Muhozi ubwo yajyaga i Kigali hashize iminsi igera kuri 2-3 tubona leta y'u Rwanda isohoye communique ngo imipaka irafunguye, ariko mu by'ukuri ntabwo yigeze ifungurwa. Noneho ariko tuza kubona indi tangazo ryasohowe na Departement ya Uganda, ryo ntabwo ryavuze ngo imipaka irafunguye, ahubwo baravuze ngo tugendeye ku byavuzwe n'u Rwanda. Bikwereka ko nabo batabyemera ko imipaka yafunguye, kuko bandika ngo bavuze ngo according, donc bagendeye ku byavuzwe na communique y'u Rwanda ngo imipaka irafunguye, ariko ntabwo babyemera ko by'ukuri ntabwo yafunguwe, kuko abantu batugiriye hariya yaba ari Gatuna yaba ari Kagitumba, mu by'ukuri nta bantu bambuka uretse kandi na mukuru arinda yabivuzeho ati nibyo kwitonderwa, hari ibibazo bigihari, Museveni agomba kubanza agafata abantu baturwanya bari muri opposition bariwe kugira ngo urujya n'uruzani. Bikwereka ko ari kiwe bari bahiritse mu by'ukuri gufungura imipaka, akaba ari ikibazo gikomeje kuba gatera nzamba. Tukibaza tuti Kagame niba afitanye ikibazo na Museveni kubera icyo abanyarwanda n'abagande abaturage bo bahababarira, ese azafunga imipaka kugeza ryari? Ko twumvishije Kagame avuga ngo ntazigera apfukamira Museveni, mu byo yavuze ngo he will never kneel down to anyone, icyo kintu ni Kagame wakivugiye biri on record kuri radio y'ubumwe turabifite. Ese Eric, imipaka Kagame atarimo gushaka gufungura, abanyarwanda bishwe n'inzara, bishwe n'amaganya, urayibona gute? Uyu mukino bizarangiza gute? Ese hagati ya Agiteri na Master bizagenda gute? Kiya tukireba filime habaga ari abantu babiri, habaga Agiteri hakaba na The Band. Ariko none se Eric, buriya turabizi ko wenda The Band bwo zaba ari inde, Agiteri ni inde, mu by'ukuri iki kibazo cya Kagame na Museveni bizagenda gute? Kubona bose basa n'abapingana, ariko Museveni ukayibona, Museveni we afite icyo atanga, ako Kagame nk'igihugu cy'u Rwanda ntacyo dufite dutanga, duhere no ku iki kibazo cya Totari. Urabona ko Museveni yasinyaye amasezerano na Totari ya biliyoni 10, ni proje nini cyane ya pipeline izavana amavuta ya petroli muri Lac Albert hariya za Bunyoro bitazahoyima, bayanyuze muri Uganda yose bubaka iyo pipeline imanuka igere Tanzania ku nyanja y'Abahinde. Urumva ko ni proje igihe kirekire cyane ikeneye n'umutekano, ariyo mpamvu mubona ko Uganda UPDF nta mikino yabizanyemo ikubita itababarira turiya duhungu twa Kagame yagiye acomeka muri za DF na za M23 hari. None ukabona ko ari ikibazo gikomeje gukomera. Eric, urabivugaho iki ko ikibazo atari abanyarwanda cyangwa abagande, ikibazo ari cya wa mwana bajya hamwe bajya bavuga ngo nta rutugu rukura ngo rusumbi ijosi, ibyo aribyo byose naduke Kagame afite yaduhawe na Museveni yatamushyira hari aka kanya, tuba tuvuga andi makuru. Eric, ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe kubw'akanya nk'aka no kubw'ubutumwa bashe kuma. Navuga ko tutagiye kubica ku ruhande, iby'u Rwanda kuvuga ngo rwafunguye umupaka bajyaye ngo navuga ko na bitaka nka byandi byo kugira ngo bapime ubushobozi cyangwa se bapime ububare bw'abanyarwanda igipimo bugezeho, kuko wumvishe umunsi babitangaje abantu bose babyakiriye bumvishe ari nk'Imana ifunguye inzugi cyangwa se ari nyagasani wabafunguriye, nko kufunga igihe kirekire ukageza igihe ukumva urafunguwe utari ubyiteze, wumva ko ari nk'ijuru rimanutse. Ubwo rero ku Banyarwanda akababaro bafite bamaranye igihe, nta kuntu u Rwanda rwapfa kwemera kuko nkanjye bibaho biriya nabwiye abantu ko biriya bitapfa kubaho, kuko babikoze mu cyumweru kimwe mu Rwanda rwabura abantu bari hejuru ya miliyoni nk'eshatu bahunga igihugu, kuko barimo barabizi u Rwanda barabizi neza ko bafunzwe. Ubwo rero ntekereza ko babikoze mu rwego rwo kugira ngo barebe
emosiyo abanyarwanda baragira cyangwa se abagande akurekeza abagande kugira emosiyo nyine bifite agaciro kuko baba bareba ku nyungu za business no kuba bagendera bajya gusura abavandimwe babo b'abanyarwanda kuko turabizi neza nk'abanyarwanda ko ikibazo dufite nk'abanyarwanda ni ukugira umuperezida wumva ko ari hejuru ya buri kimwe cyose ni ukugira umuperezida wumva ko muri make na ikagoresha ijambo yo kuba kwigira nk'akamana kumva kuri nk'akamana k'abantu kandi tuzi neza ko abaturage niba bawusize kuri ubwo rugo baba baraguhabwa ubushobozi no kugira no kubahwa kwawe kwe ni abikura mu baturage b'abanyarwanda kuko nibo bamwubahisha ariko wabona uburyo cyo bafata akabafata nk'ikimbwa ihaze kuko ntekereza ko mu maso ya Kagame cyangwa se mu maso y'agatsiko uwitwa ko ari umunyarwanda usanzwe badafatanya ibibi ntekereza ko ntacyo bavuze kandi babandi bafatanya ibibi bafite ubushobozi bwo gusohoka mu gihugu uko bifuje n'igihe cyose babishakiye ubwo rubanda nyamwinshi ariyo ubwo igihe cyose tuba tuvugira tugerageza kwerekana uburyo kibabayeho kuko babayeho mu buzima butari bwiza bakaba ari bwo Kagame agerageza gukina n'ibitekerezo byabo kuko ntekereza ko nka guverinoma gufata umwanzuro wo kuvuga ngo ifunguye umupaka atari byo atari ukuri ni gukina n'ibitekerezo by'abanyarwanda cyangwa se na feelings zabo aricyo kintu kibi kandi numva ko nk'abanyarwanda ko twagombye kwamagana twivuye imbere n'inyuma kuko ntekereza ko ubugande nta kibazo bufitiye n'abanyarwanda cyangwa bufite ku Rwanda kuko u Rwanda nibwo bufitiye ikibazo ubugande n'abanyarwanda n'abagande kuko ntekereza ko iyo uwemereye umuntu inyama yaza kuzifata ukamukata amaboko ntekereza ko nta bugome burenze yumvuze uko nuko nyine bijeje abanyarwanda ko bagiye kubafungura umupaka bagatangira guhaha byibuze n'ibiciro by'ibyo kurya mu Rwanda byabaye dolari byibuze bikamanuka nta kintu cyagishimisha abanyarwanda ni ukuva muri ya gereza no kubona n'udashoboye kuyivamo ariko akaba yumva ko ibiciro by'ibyo kurya birajya hasi wenda kuko abagande batangira kubyinjiza mu Rwanda n'abanyarwanda bashoboye wenda bakorera mu kwaha kwa leta bagatangira kubyinjiza abanyarwanda bakabona ibyo kurya kuri iyo mpamvu niyo mpamvu mvuga ko ibyo leta yakoze cyangwa se ibyo akatsiko kari gakoze kuvuga ngo gufunga umupaka ni nko gushaka kureba icyo abantu batekereza cyangwa se icyo abantu bakora mu gihe hafunguye umupaka babibonye neza ko bafunguye byiwe n'abandi icyumweru kimwe babonye ko igihugu gishobora gusiga ari vide bagasigara ntabo ari bo ubwabo biyoboye nk'agatsiko abo bakandamiza bose babacitse byose bigaragara amaso bitewe n'iki no kuba ibyo bemeye ko bakoze bitigeze bibaho abanyarwanda twese turabona ko nta mupaka wafunguwe ariko mu magazeti ya leta cyangwa muri ya mizingaro ya Kigali no mu binyamakuru yanditse ko hafunguwe imipaka ibyo rero tukaguma kubyamagana nk'abanyarwanda tuvuga ko gukina na feelings zacu cyangwa se gushaka gukinira ku buzima bwacu nk'abanyarwanda turabyamaganye ari niyo mpamvu tutazahwema kwamagana ubuyobozi buriho kuko si ubuyobozi bubereye abaturage kumwe n'ubuyobozi bubayeho bwo kugira ngo burenganye abaturage bubatsikamira ku mpande zose mu buryo bwose bushoboka no kudatuma abaturage bishyira kiza cyangwa ngo babe batembera nk'uko babyifuza ibyo nibyo tugomba kwamagana nk'abanyarwanda kuko iyo abantu bafitanye ikibazo ari babiri bakagombye kugikemura ku giti cyabo ariko imipaka si yabo si nibo bayishyizeho imipaka bafashe ibihugu iriho banayisangaho kandi nta wigeze ayifunga mbere mu myaka yose yashize yaciyeho kuba bo baje bagatangira guhangana byari byo kuvuga ngo Fahari wawibare wanapopigana nyasi nizo zinaumia kuvuga ngo inyamaswa ebyiri z'imbaraga aho zirwanira ibyatsi nibyo bibabara nibyo koko twebwe nk'abanyarwanda niko turimo kubabarizwamo ariko barabo nta kintu bababye kuko bayi uko bashaka bagatemba uko bashaka iyo barakora ikintu cyose bashaka bifuza
kuivicha ariko bakirengagiza ko ibyo bibukamo cyangwa se amamodoka bagendamo cyangwa se ibi depenses bakoresha abari muri taxi z'abanyarwanda bari mu miso y'abanyarwanda ariko bakubone babahagaciye ni make nyine byo kwamagana kandi bidashimishije bibari bishoboka koko nk'umunyarwanda wese agombye kujya yumva ko afite uruhare rwo kuba yarwanya leta iriho kugira ngo ayikureho hajye hindi kuko leta ibindi ba ikintu cyose kimaze igihe kinini gita inuza yacyo uburyohe bwacyo ni leta kuko imaze kurambirana imaze guta uburyohe bwawo iyo pe kuko iyo umuntu yakagombye kumara mu buyobozi imyaka icumi akiyongeraho indi cumi n'itanu y'ubuferi ibyo bintu biba byataye iminwa byabo ibyo uba washyize muri firigo bikagira aho bikayagiramo ni nk'iriya leta ubwo ntekereza ko abanyarwanda bose bayihaze kandi nabo babona ko ikintu nabo nta n'umwe yitayeho ntabwo ibyo bakora ntabwo babikora mu nyungu z'abanyarwanda babikora mu nyungu z'abantu ku giti cyabo nk'agatsi ubwo ntekereza ko abanyarwanda bakagombye gufungura amaso bakareba kure bakabona ko igihari iki kandi ko kugira ngo ejo nibwo bazakora ntekereza ko barimo gukererwa ahubwo hari ikintu byavuga ngo leo ni leo musema kesho ni muongo uyu munsi ni umunsi uzakubwira ejo uzagusezeranyije cyangwa akakwemeye ikintu ejo azabakubeshya ari nabyo u Rwanda rugenda igihe cyose rutanga promise z'iminsi izaza kandi twagombye kubona ibintu kuri reaction y'uwo mwanya muri abanyarwanda inshuti z'u Rwanda mugerageze murebe kure mubone ko leta iriho nta nyungu y'umuturage wo hasi cyangwa se rubanda nyamwinshi ibiro ahubwo iriho ku giti cyayo n'amafamiye yabo bari mu bubaye buri muyobozi nyine bajya imitsi y'abanyarwanda muri make naho naba ngarukirije nkusubije ijambo murakoze urakoze Eric wari ugikomoza ku bibazo by'imipaka ubona ko bakomeje kugenda basa n'abagenda bakina n'ubuzima bw'abanyarwanda mu by'ukuri ikibazo ntago ari imipaka ikibazo hari ahandi gishingiye hari abagabo babiri hari Museveni wagize icyo ari cyo Kagame banamushyize no ku butegetsi turabizi uko yabugezeho ariko ukabona ko abanyarwanda dukomeje kugenda tubitakarizamo ubuzima niko nzavuga kubera yuko imyaka itatu ntirinjiramo ntabuhahirane naki inzara irimo iranuma amaganya ni yose amarana yose mu gihugu ukibaza ibi bintu bizarangira gute Kagame we ntashaka kuvugana n'abandi unafitanye ikibazo n'abaturanyi abarundi bo baramubwiye bati niba ushaka ko dufungura imipaka twohereze ba niyombare bakoze kudeta ibi ni ibibazo bikomeje kugenda bitera ibibazo bikomeye cyane kandi koko ukabona ko mu gihugu hose ni amarira ni amaganya kubera ko turabizi ko iyo ufunze imipaka ibintu birahenda Kagame ashobora kuba yibeshye ko wenda azagumye kugurisha ibyo azana mu madege yewe n'iki byose nibyo waracuruza we n'agatsiko n'abana be n'abo muryango we n'inshuti ze ziracuruza ariko akirengagiza ko iyo wicishije bamwe inzara igihugu cyose kigirwaho ingaruka kuko akakanya nkeka ko bahahira ku masoko amwe abantu b'inyagatare uburyo bagura kawunga ni kimwe nk'abantu b'igisenyi ibyo byose iyo ibiciro bizamutse bizamukira icyangwe mu gihugu hose bikwereka ko njye ndicara nkanatekereza nkibaza ubundi mu gatsiko barimo baratekereza iki barabona biriya bizamara igihe kingana gute ibyo byose ingoma irarananiwe ingoma igize igihe cyo kuvanwaho ariko barimo barabayinga tayimu barimo basa nk'abantu barimo kugura igihe barimo kugura igihe kugira ngo bagumye bibiye niyo mpamvu urimo kubona igihugu cyose abategetsi barimo kwiba buri wese aho buri muntu akora bose barimo bariba turimo turabibona turimo turabona uburyo abategetsi barimo kugenda bagura amazu muri za kanahano za Canada za Amerika y'i Burayi hose turimo turabona muvuma z'uburyo abategetsi mu Rwanda barimo kugenda basa n'abimurira imitungo yabo hanze bigaragara ko nabo batizeye umutekano w'ibyo bagezeho bimwe bajyaga batubeshya ngo bagomba gusigasira ibyo bagezeho ariko niba batangiye kwimurira imiryango n'amafaranga yabo hanze
nuko babona ko ibyo barimo kwisirasindaho byanzu bikunze bizaturika kandi ko turimo turayibona igihugu cy'u Rwanda akakanya ntawo gitaneye na za 93 nubwo hariho klima nkingi mwuko nkunguye ubona ko nta kizere cy'umutekano urambye cyangwa cy'ubuzima burambye kubera ko umuturage yakenye mu byukuri nta mutekano wagira bira bishuka ushobora kugira imbunda zizungutse igihugu ukagira abasirikare birirwa bakanga abaturage ariko ntacyo bashyiremo munda umwanzi wa mbere ni inzara iki kintu nacyo naho iki urabona FPL izabikora nka cyagiye cya Staline ubwo yicishaga inzara abantu muri za Ukraine nabwo ni uburyo bw'intambara nyagitugu bakoresha akaso urabona ahubwo we bajya bavuga ngo twangisha igihugu abaturage ninde muntu wangisha igihugu abaturage kurusha Kagame ubafungirana mu Rwanda ingufu imfunguzo akazijugunya akavuga ati mugomba kuba mu hano mukicwa n'inzara tugapfana ibi ntago ubona ko uko bizagenda kose bizarangiza rubanda n'ubundi nayo ifuze iti enough is enough ibintu bigomba guhagarara yirike niho bishya bishyira kuko muri make ngo nizabikaga ngo nizibika zari amagi ubwo rero ntekereza ko uko tugenda dukura nk'abanyarwanda yaba mu bitekerezo cyangwa se no mu mikurire yo kongera imyaka nuko tugenda tubona byinshi nako tuba twarumvishe byinshi ubwo rero kuba nk'abanyarwanda bamwe na bamwe baratinyutse tukaba tuvuga nuko tuvuga ko ibintu bamaze kuturenga kuko ntekereza ko niyo tuvuze si ukuvuga ngo tuba dufite umutekano uhagije ariko nuko ibundi tubona ko uvuze uricwa cyangwa se ugafungwa waba utavuze bitewe n'icyo uri cyo cyangwa n'icyo ufite ukakizira ubwo rero ntekereza ko nk'umunyarwanda ubaye ucecetse yumva ko atakagomba kuvuga kugira ngo batamusanga hari ngo aho bari ngo batsinde ntekereza ko nawe hari uruhare abanyarwanda bagiramo mu kuba ya leta ikiriho cyangwa ikikora ibyikorera abanyarwanda kubwo umwete muke cyangwa se kwa kudamarara kw'abanyarwanda kwigira abasinindeba aribyo bigiye kuzadukoraho ari nabyo bimaze guha kari agatsiko nk'ikintu navuga ko ari ubudahangarwa bw'imyaka makumyabiri n'itanu cyangwa se n'irindwi umuntu ayobora igihugu iyo myaka ni myinshi cyane it is too much nubwo waba warayoboye gute ukayobora neza gute ariko imyaka 28 agatsiko kanyunyuza rubanda dore ko bakama bakakamana mu mihembe ya ntekereza ko ibyo tumaze kubona nk'abanyarwanda niba bitaraduhaye isomo ntekereza ko twaba dufite ikibazo nubwo tuteza ko kari agatsiko gafite ikibazo gikomeye ariko natwe nk'abanyarwanda kuba nta kintu nta reaction dushobora kwerekana ngo twerekane ko igihe kigeze tugakomeza guhanga amaso ntekereza ko abanyarwanda hagiye umuntu aguha umuntu akamuha akabati ariko se wa muntu aruzuye uriya muntu umutwe we umeze sawa nibyo natwe abanyarwanda twakwibaza ngo abanyarwanda tumeze sawa abanyarwanda turuzuye mu mitwe kuba umuntu umwe ya cyangwa se akagurupe runaka kafata igihugu gafata abaturage uwo gashaka kagomba kunyaga uwo gashaka kagomba kwica uwo gashaka buriya hari ibintu bigeraho bikaba too much banyarwanda inshuti z'u Rwanda ni ngombwa kureba ko ibyabaye byarabaye ariko tukaba dufite ibindi byinshi tugomba gukora imbere ari yo mpamvu tugombwa guhagarika mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ibikorerwa abanyarwanda cyangwa se ibirimo gukorerwa nk'abanyarwanda mu by'ukuri ntekereza ko igihe cyakabaye nk'iki cyo kuvuga ko abanyarwanda bagombye guhisenyera umugozi umwe tutitaye ku bya promisi agatsiko gatanga kuko katanze nyinshi cyane katanze za Singapore
Singapore ntiyagize iboneka ahubwo Singapore tubona ko ari amaraso y'Abanyarwanda agomeza kumeneka Singapore tukabona ko ari imbaraga nyinshi bagomeza gushyiramo banyaga Abanyarwanda ibyabo ahubwo bakugura imiturirwa n'imitamenwa mu bihugu byo hanze kandi nuna ikigo Abanyarwanda kagombye kumenya umujyi wa Kigali gusa kugira ngo bazamenye ko ari wa gatsiko bajye babaza amazina ya ba nyiramazu ari amataje nibwo bazatamenya ko igihugu bacyambuwe gakondo yabo bayambuwe kandi bari bafiteho ijambo kuri buri kimwe cyose kiri mu gihugu ariko kuko bijya basi n'ibindi niyo mpamvu tugomeza kuba muri ubu buzima turimo niyo mpamvu tugomeza guhonyorwa kwicirwa kurwara nk'inda cyangwa umujyi kandi twakagombye kuba kugira ijambo mu gihugu cyacu yewe no kugira ibyo twakagombye gukora mu gihugu cyacu biteze igihugu imbere bitewe n'Abanyarwanda abavandimwe bacu n'inshuti zacu imbere ariko kubw'iyo mpamvu buri munyarwanda wese ahari abafite ubwoba bwo kuvuga ngo ninjya muri munsi ejo nshobora kutabyuka ndi muzima aho nzasanga aho nzaba ndi barahansanga bakanyaga ibyanjye cyangwa se bakabinsindaho ariko bitaka mu zindi leta zibaho cyangwa mu bindi bihugu bifite abayobozi bumva ko bashyigikiye abaturage babo ubwo bo babigisha kujya amahanga kandi bagakora bazanye iwabo bateza bene wabo imbere n'igihugu imbere ariko mu Rwanda aho biratandukanye kuko n'ibyo bafite barabinyagwa niyo mpamvu twahamagara Abanyarwanda kugira ngo numve ko igihe ari iki kandi ntitwigire basi n'ibindi gihe cyose kuko ibigera kuri bagenzi bacu ejo n'ejo bundi ni wowe ni njye ubwo niyo mpamvu igihe cyose ngiye nsiba kubakangurira gushyira hamwe no gufasha abo tubona ko ari ngombwa kuba badusubiza gakondo ndabishubije ijambo urakoze urakoze Eric ngira ngo noneho turebe mu kibazo cy'aya makuru d'etat arimo kugenda aba mu bihugu by'uburengerazuba bwa Afurika aho babajije perezida wa repubulika y'u Rwanda bati bubivugaho iki ati hamwe na hamwe ziba zikwiye ukibaza uti kuki badatekereza ko mu Rwanda bikwiye cyane cyane ko niba mu perezida mubaho watsikamije abaturage ayobora abakoresheje inkoni y'icyuma niwe ariko noneho mu nama ririmo ibera kwa gatanu ibera Addis Abeba ni inama y'ubumwe bwa Afurika Kagame atabonetsemo mu by'ukuri noneho Felix Tshisekedi akaba yaravuye mu nama itarangiye kubera ko hahwihwiswaga ngo hari coup d'etat irimo imukorerwa ubwo yageraga i Kinshasa akaba hari umwe mu ushinzwe umujyanama we mu by'umutekano bita François Béat François Béat kandi akaba ari umushuti wa Kigali mu by'ukuri abantu bo batangiye gutekereza bavuga bati se naho Kagame yaba yanungunitse cyane cyane ko amakuru agumya tugeraho nuko Kagame atishimiye uburyo ingabo za Uganda PDF zirimo gukorana neza n'iza Congo akaba avuga ati Felix Tshisekedi ntacyo batari barakoze ngo bagerageze kumwigarurira ariko yaje kwisobanura ko akamasa kazica kazivukamo ari Kagame yegera Museveni nk'umusaza bagira ibyo bapfundika mu kurwanyiriza hamwe iriya mitwe iteza umutekano muke ukabona ko ibyo byose ubwo Kagame nawe ashaka gucomeka abapolisi hariya igoma ariko mu by'ukuri strategy yari afite kuba kugira ngo ashobore kwinjiramo no guproteja ya minyago biba muri za Congo ya mitwe bakoresha yabakabarebe afite igisirikare police special force iri hariya ibeshya ngo imirubaka amazu ngo bagomba kubaka amazu ya miliyoni 300 z'idolari nawe urumva iyo proje miliyoni 300 z'idolari mu gihe Uganda irimo ifite proje ya miliyoni 300 n'inshuro 10 bikwereka ko kamwe mu mugabo ari umugabo Tshisekedi ko yaragiranye deal na Museveni ni iby'agaciro kandi ibyo bazakora biragaragara Kagame muri kwa gushaka kwerekana ibishashagirana ati ngiyewe ndobokira abakongomani inzu z'icyitegererezo inzu wazimuroze si inzu ariwe ariko Museveni bati ngiye turubaka imihanda ni imihanda izahahirwamo n'abanyagihugu bose ni iki bikwereka ko ari abo bari batandukanye muri ideoloji
z'igihugu none nka navuge ntirike izikude tatrimo kubona muri Afrika ariko kabona ko bamwe namwe bagenda bagira muhare urabize ko 2015 Kagame yashatse kuva na uhuru nziza kudetera ntiyamuhira birangira ahubwo abayikoze bose bahungira Rwanda nayo mpamvu havuye mu ntandaro yo gufunga imipaka none ukabona ko no muri Kongo naho Kagame ntagashimishijwe no kubona ingabo za UPDF zimo gufatanya n'iza Kongo kandi bakabibyaza umusaruro sofa kuva byatangira nta skandali twabonye bigaragara ko Museveni rwose yinjiye hari yiteguye afite gahunda kandi no kuba yatsura umubano na Kongo mu buryo bwiza birimo birigaragaza ukabona ko Kagame we ntibyamushimishije byo ntabwo ari impuha n'amakuru dufite cyane cyane ko burya ntacyo batari barakoze bajyana yo za Rwanda ya kugira ngo bakomeze kwegera Kinshasa begere uriya Felix ako Felix nubwo yaciye yakijije makeya yagira ngo amwagaze ubundi yipangira utwe mu by'ukuri Felix nawe akaba amaze kuba kamera amaze kuba inararibonye abanyamerika baramushyigikiye urabona ko n'abasirikare binjiye tuba tubibona mu buryo bwa diplomasi ko abanyamerika bari nyuma ya Tshisekedi uriya Felix Museveni nawe ukabona ko barimo babyumvikanaho kimwe ariko Kagame ukabona ko bamutahuye n'utugiye mutwiwe batona ariko iyo kudeta bavugaga yatumye perezida asohoka mu nama kubagaho abantu ukaba batangiye guhisa ko uriya Francois Beya ubungubu wafashwe urimo kugira ibyabazwa ari inshuti na Kigali hari icyo babiziho ariko nk'uko dusanzwe tubibona kuba bamutretininga mu by'ukuri turabizi ko Kigali tishimiye kuba Uganda yabikora mu operasiyo akazi byara umusaruro muri Kongo bo badahari cyane cyane ko ari ibikorwa byabo bashaka gusa n'abahagaze buriya twatuvuga tuti turabizi ko u Rwanda rutari muri Kongo kariya ka ekonomi bavuga kazahita kagwa ka kariya gatsiko erike iki kibazo cy'amakudeta no mu karere cyane cyane ko ubona ko utazi ibyo Kagame aherereyemo abantu bibaza byaba barimo yakunyaye ko arubwo bugizi bwa nabi bwose barimo apanga utuntu n'utuntu mu gihe abandi nka za Uganda zirimo zisinya diru za biliyoni 10 tubona Tanzania isinya no Burundi diru za biliyoni kubaka gari ya moshi bagiye gutangira ariko twebwe uwacu arafunze yarafunze rwose imfunguzo arazijugunya ubona ibibazo by'amakudeta mu karere kandi ukabona ko mu by'ukuri bizototera bigira binagaruka hino buriya kuba bashaka gukora kudeta hari Kinshasa haba ari no muri gahunda yo kugira ngo wadistabilize igihugu cya Congo kuko kukiba Congo kugira ngo uyibe ugomba kubitezamo ibibazo ni nayo mpamvu ubona Kigali yakomeje kugenda ishinga iriya mitwe yose ziriya za mayimayi hafi ya zose mubona zagiye zishingwa na bakabarebe bariya ba Jack Nziza byumvikana ko ari agashushanyo ka Kagame guteza umutekano muke muri Congo ubundi bagashobora kwibira Eric kundi mwakoze kuwo kunsubiza akanya ariko utubuzi bya kudeta hozo muri Afrika zimaze kuba nyinshi zimaze kuba too much ariko kandi nabwo icyo navuga koko ku ruhande rumwe rw'izi kudeta ari navuga ati kubi ari byiza ku rundi si byiza kuko none kudeta yikozwe ikongeye kakongwa n'umusirikare turatuzi ko ino igomba kugenda nabi ariko burya kudeta yakozwe ikakorwa n'abasivili ntekereza ko iyo ariyo kudeta tuba tugombye gushyigikira nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abanyafurika kandi no ku rundi hano tugomba no kumenya ngo iyo kudeta ikozwe mu buhe buryo ikozwe n'abandi ariyo mpamvu ntekereza niba kudeta yagomeje kunigwanurwa yo muri Congo twavuga ko kagatayiburamo kuko nubwo ndatu ari naho dushyira amajwi cyane yabaye kibona umwe kuko ari kibona umwe kubamubona cyangwa se kuba bakorana nawe ntiyaburamo akaboko ke kuko turabizi ko yarabanye neza na Joseph Kabila kandi nawe yashyizwemo arimo gushyirwa mu majwi kuba ya Francois Beya yari umwambari wa Kabila wo mu rwego rwo hejuru baranakoranye aracyamuba nka shebuja we
bivuga ko namabanga yose ya Kisegeti yibwaga agahabwa Kabila nawo akoranye nawo hatabuze mu kaga. Ubwo rero ntekereza ko ni make kudita Kongo yagiye kuba yari kuba ari pigo kubwa kuri leta ya Kongo nk'ubwo irimo kwishyira gushyirwa mu buryo iyo mbwira umuntu no kubona koko ntagisegeti yemeye gukorana n'abantu ubona bafite gahunda yo bafite gahunda cyangwa se abantu tubona ko abo baperezida bakorera abaturage babo ibikwiye babaha ibisabwa batabatkandamiza Uganda ubwo Museveni yarayoboye imyaka myinshi ariko byibuze bigaragara ko kwishyura ukwizana k'umuturage abiha agaciro ntabwo yabyaye no mu Rwanda kuba na Museveni afite proje ingana kuriya mu gihugu cya Congo burya kintu cyo kubaka umuhanda ni ikintu cy'agaciro igihugu cyari cyose kugira ngo gitere imbere ni uko kiba gifite access y'imihanda umuntu ashobora kuva mu ntara imwe yajya mu yindi cyangwa se akarere kamwe ajya mu kandi bitandukanye na kariya gahugu k'u Rwanda kuko hari ahantu henshi hadafite access wagera kandi byiko ngo ni igihugu cyateye imbere ni igihugu cya mbere muri Afurika ibintu byinshi cyangewe epa rimwe nemwe njya ndeba nkabona birandinze kuko maze nka buriya bavuga ngo bajye kubakira amazu muri Congo kandi bo barimo kuyasenya mu Rwanda nose njye rimwe nemwe njya nibaza nk'abanyarwanda nabo bajye basubira inyuma bareke wenda bashyigikiye agatsiko nabo bajye bagira bavuga ati bitekereze ibyo wabwira nibyo cyangwa se barimo kubapfunyikira cyangwa se nuko bemeye gutwarwa nk'amarobo bitewe n'inyungu runaka bakurikiye mu gatsiko kuko ntekereza kutagombye kubeshya umuturage wa Kongo ugiye kumwubakira inzu uwo mu Rwanda muri banyeye cyangwa hehe na hehe urimo kuzisenya ubundi wumva ngo ibitangaza biba byakozwe muri za Central Africa nko mu gihe umuturage mu Rwanda ashobora kumara icyumweru cyangwa ibyumweru nta mazi afite wumva ngo muri za Central Africa bari umuntu batanga urubanza rutanga y'amazi ubwo rero ibi byose tukibaza ngo ibyo iba biba mu bindi bihugu babikora mu bindi bihugu kuki bitaba mu gihugu cy'u Rwanda bitakorerwa abanyarwanda nose kunze abanyamahanga kurusha ibyo birazwi bwo kuko nka Kagame turabizi ko nawe yigize nk'umucyancu mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se wugize nk'umuntu ufite igihe runaka akaba aribwo azasubiza igihugu akubwa kuki kugisahura cyangwa akagikorera buri kimwe cyose ashobora no kubikora pe iba nabyo ariko ntekereza ya nyamaswa ijya kona iby'abandi isizi ibyabo mu kurugo n'inyamaswa intangaza niyo Kagame kuko pe yubona nk'igihugu cy'u Rwanda tuzirebe nka za Gisenyi yombuze Gisenyi nini ntabwo nshaka kuvuga akarere cyangwa se umurenge uwo ariwo nta mazi bagira nta mashanyarazi bagira ahubwo ukareba ko ibyo aho hantu ku bwa Habyarimana amazi yari ahari imihanda yari ihari ubu ni ihari amashanyarazi hari amapoto ku bwa Habyarimana ku bwa Kagame barayakuye aracanwa ukareba ngo igihugu cyateye imbere njye nkibaza twebwe abanyarwanda ni twebwe binjiji cyangwa abavuga nibo binjiji kuko hari ikintu tugomba kwibaza kuko ajye ndeba ko nk'uko abanyarwanda turi ba bantu bo kurenzaho ariko se kurenzaho ni ukuba wenda ari ubujiji bwinshi burimo cyangwa se ni ubwitonzi cyangwa se ni kwa kuba ubasi n'ibindeba kuko nabyo tugomba kubireba ishobora kuba ari indwara ihari ibyo rero tukareba iki kuva ngo Kagame yajya gufasha Kongo ku nkungu iriho neza kurusha uko Kagame yari irimo igihe yahoraga bisabwa kandi akeza ko nubakirimo akaba afite ubwoba ahubwo kuba Museveni arimo gushyiramo imbaraga nyinshi n'intwaro zikomeye akabona ko vuba bidatinze kuko pe ziriya nyeshyamba zirimo gukubitwa benshi n'abana b'abanyarwanda mu kugwayo ibyo nta muntu twabijyaho impaka umunyarwanda wese ababizi ku bw'iyo mpamvu Kagame akabona ko abana b'abanyarwanda bagiye gushirirayo
icyo yabona so cyaba survive cyangwa cyabafasha aho ko bakoraho gisegete byuzo ndo bagashyiraho uwabo nk'ibyo bamenyeye ariko akari nibintu nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abanyafrika kwabagombye kwamagana ibi umuntu yagize debande mu karere kose ka Eastern Africa cyangwa se no muri Afrika hagomba kuba abandi bantu nabo bakaba ari ba type nyine bagomba guhindura ibintu icyo turamizi ko Kagame mu karere yagize debande ariko nekeza ko igihe kigeze ngo habeho na type ugombwa guhindura ibikorwa bibi cyangwa se by'umwijima agatsiko kaba gakora igihugu kibara na igihugu kirahari abaturage baho bafite umwumva ko bakorana n'ibindi bihugu kuko bafite buri kimwe cyose gituma bagira access yo gukorana n'abandi ariko bitewe n'umuyobozi uriho umuyobozi witwa ko ari uwayoboye akaba ari ubabera umutwaro kuko ntekereza ko igihugu cy'u Rwanda FPR ibereye umutwaro abanyarwanda nubwo wenda bose batabivuga kimwe cyangwa tutabivuga tutabyemeranyaho ntabwo twabyemeranyaho ijana ku ijana ariko nabo tutabyemeranyaho nuko haba hari izindi ndonke babona mu bugizi bwa nabi buba bukorerwa abanyarwanda ibyo tujye tubyemera ari na mpamvu tubona ko umuturanyi wagize ikibazo ugomba kugifata nk'icyawe niyo mpamvu nkatwe nk'abasesenguzi b'ibya politike coup d'etat ya Congo yari igiye kuba turayamaganira kure cyane cyane nkatwe tutanga ibiganiro kuri radiyo ubumwe turayamaganira kure kuko nta kizazana ibaye hubwo ibintu byasubira ibudubi kuko nubwo turimo kubona ko bitewe nuko turimo kubona bafite gahunda yo gukorana n'ibihugu bifite abaperezida bari ku murongo nyaho cyangwa se abaperezida bafite icyo yabagezaho atari ukuvuga ngo barebe ku nyungu zabo ku giti cyabo nk'ibyo Kagame wakora kuko Kagame n'agatsiko ke bareba ku nyungu zabo ku giti cyabo ntibareba ku nyungu z'abanyarwanda kuri rusange niyo mpamvu ntekereza ko kudeta ya Kongo nk'abanyarwanda dushyira mu gaciro twayamaganye kandi twari tunayishyigikiye kandi twanashimye no kuko kuba yapfubijwe mbaye nkushubije ijambo na ubundi Erike amakuru twakomeje kubona nuko uburyo bari babipanze bagomba guhirika ubutegetsi uyu munsi ku itariki ya gatandatu niyo gahunda yari iriho cyane cyane ko Tshisekedi nyine atarahari ariko byamusabye ko asohoka mu nama asubira i Kinshasa mu buryo burimo umutekano ubwo yageraga ku kibuga cy'indege i Kinshasa hari inzego z'umutekano zikomeye cyane bikwereka ko ikibazo gihari kandi n'ababikeka ko u Rwanda rufitemo uruhare ntabwo baba bibeshya cyane kubera ko Kagame ntabwo ashimishijwe n'uburyo Tshisekedi arimo kudiringa na Museveni urimo urayibona cyane kandi erega Kagame baramuzungurutse Kagame ameze nk'ikirwa mu nyanja bishaka kuvuga ko agomba kumvikana n'abaturanyi kandi natwe nibyo tuba tumusaba ariko akirwa avuga ngo turabanze ibigihugu ngo turibigarasha turi imyanda ariko mu byukuri tukamubwira ngo arwicwa n'ubuso nk'uko buri munsi turi mu njyamba mvuga nti Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe ibindi byo azabyikorera mu byukuri mu mwebona ko aho twifuzaga gushyira Kagame aka kanya yarangije kuhishyira ya nguni twamushakagamo Eric yayishyizemo wenyine kwiyizoletinga akishyira mu bwigunge kuriya akafungirana abaturage bakishwa n'inzara ntaho bitaniye naho twamwifuzaga ni hariya nyine mvuga ngo abiringiye Kagame na kwa kundi bajya bavuga ngo wiringira inkumi mu nzu bwakika gutamaza ntibyateye kabiri abereka icyari cyo nuko atekereza abaturage bamorira inzara ni yose ariko tukavuga ngo iki ni igihe kandi kirageze ko abantu batangira gutekereza njya nkunda kubivuga ngo FPR ifite byinshi byo gutanga yakagombye gutanga inda ya bukuru ariko niba ashaka kugumya kwigira ibisambo nkeka ko nibyo bavuga bibye kuko turabizi bari abagabo binjiye muri Kigali bafite bote na Kalashnikov uyu munsi bafite amadege bubatse amahoteli
igihugu cyose barakirangije ubutaka baratwaye turabizi neza ariko mu nyungu zabo nabo babyaye twavuga ngo bakagombye gushaka abanyarwanda nta kindi tubasaba rika tubasaba ko FPL yashyira gapira hasi ikicara kuri table ronde ikaganiriza abandi banyarwanda baba bafite ubundi buryo babona igihugu cyayoborwamo ikibi kiri hehe ariko nibagumya kwiyangira Eric bajya bavuga ngo hari igihe wanga kuganira n'abantu nabiki wari ufite nabyo kabibura kandi ko bizarangira kuko urabona ko bari abantu mu gatsiko bakomeje kwijandika mu byaha kandi ko bizagenda kose turabizi ko ubutabera buzakora uko bizagenda kose biriya bintu bakora ntabwo bizarangira kuriya hari ingaruka zizabaho kandi uyu muyaga nkuko David yabivuze ati ushaka kureba amabuno y'inkoko arategereza umuyaga ugahuha urabona ko mu karere umuyaga urimo urahuha amabuno y'inkoko niho twayegeranya nka FPL na Kagame turimo turayabona turayabona ko rwose nta kabuza babyanga babyemera babyanga nta kizabuza Kagame na gatsiko kuvaho cyo tutazi ni ryari ni gute ariko bo ibihe biratwereka ko Kagame na FPL bari mu marembera icyo barimo gukora ari kubayinga time kugira ngo bakomeze kunyunyuza rubanda basunika iminsi none Eric ndabona umwanya twari twihaye usa naho udushiranye nkaba nagira ngo noneho mu gusoza uze gusoza ugire icyo ubwira bariya abasirikare bariya abajenerali bariya abapolisi bose birirwa bivuruguta mu gushyigikira iriya ngoma ya Kagame aho kugira ngo bashyigikire cyangwa barengere rubanda ukabona ko rwose Kagame wahisemo kugira abaturage imfungwa u Rwanda rwabaye gereza ifunguye ubuye butumwa wahaba bose bakize igenza bariya abasirikare bakuru bariya polisi bakuru bariya abategetsi bakuru bariya abadepite babaye ibiduma babaye ibiragi bariya abasenateri babaye ibiragi bariya abameya babaye ibiragi bose ahubwo birirwa banyunyuza wa muturage n'ubuye butumwa baha mu gusoza ya urakoze ndangiza wende cyo nabwira abanyarwanda nuko tugomba kumenya ko igihugu ari icyacu kandi igihugu tukaba tutazarwanirwa n'abazungu kandi tukaba tutazagihabwa n'abazungu akaba twebwe ku giti cyacu tugomba kugira icyo dukora kugira ngo igihugu gisure mu maboko ya nakutaya ba nyiracyo cyangwa se y'abashaka umutekano wa umwe wese kwishyira kwizana k'umunyarwanda kumva ko wasohoka mu gihugu ukakigarukamo nta kibazo kandi mbwira n'abajenerali ko muri make ari ibigwari kuko nta mujenerali wakagombye gukubitwa urushyi n'umuperezida azi kandi ko umuperezida nawe hari byinshi akora bitubahirije amategeko azi ko n'umuperezida yishe itegeko nshinga bakaba batakwicara nk'abajenerali baba bamukuraho ntekereza ko abo bajenerali ntacyo bavuze amapeti bafite ari amapeti yo kurimbana ahubwo atari amapeti y'icyo bari cyo naho abadepite bo ntekereza ko abadepite b'abanyarwanda navuga ko barutwa n'abari muri gereza n'abafunzwe tukamenya ko bafunzwe ko umubi yafunzwe hari ibyo nyinshi atakagombye gukora cyangwa kuvuga ari nayo mpamvu abo nta byinshi nabavugaho naho nk'abasirikare baba bafite byinshi bahindura nk'abasirikare baba bazi itegeko rigenga igisirikare cyangwa se rigenga itegeko nshinga y'igihugu rikicwa babireba abo iminsi izabibabaza kandi nabo badepite ntitubibagiwe cyangwa buri umwe wese uri mu myanya y'ubuyobozi mu Rwanda ufite kuba hari icyo yahinduraho akaba ntacyo akora vuba bidatinze iminsi izabibabaza kuko ntagahora gahanze kandi nta mvura idahita kandi nabo barimo kubibona ibyo bakora byose barabizi ko bari muri kurusi ya nyuma bazi ko igihe kibarangiranye ibyo ariko bakaba bagifite amahirwe yo kuba bakwicuza kwicuza no gushyira ibintu mu bikorwa gihe n'ubuyobozi bwajya kuvaho bakaba hari ababigiramo uruhare rukomeye
nabo bakazababarirwa kuko babyekana ko bicujije mu buryo nyabwo. Niyo mpamvu ndangije mpamagara Abanyarwanda bose kumenya ko turi Abanyarwanda twese kandi twagakombye kugira ubuyobozi tukajya n'umuperezida w'umusivili turarambiwe nk'Abanyarwanda kuyoborwa n'igisirikare igihe cyose. Murakoze, mbashimira ijambo. Imana ibahe umugisha kandi nshimira na Radio Ubumwe iba yagomeje kwitanga kuduha akanya nk'aka ngo tugire iyo tugeza ku Banyarwanda kandi nsaba n'Abanyarwanda kujya byibuze batanga ibitekerezo byabo kuri Radio Ubumwe kugira ngo tumenye ibyo twakongera cyangwa ibyo twagabanya cyangwa se ibyo bifuza twajya tubagezaho twajya tubashakira kugira ngo tubabagezeho. Murakoze. Murakoze Eric. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, nanjye mu izina rya Radio Umwe nkaba navuga nti basirikare bakuru mu ngabo z'igihugu, basirikare ba polisi bakuru mu gipolisi cy'igihugu, iki ni igihe mwakagombye kumenya ko igihugu cy'u Rwanda Abanyarwanda batezeho amakiriro babishyuririye amafaranga, kuko mwese mujya kwiga mwigara kuri bije y'igihugu, mwigara ku misoro y'abaturage, muragenda muraminuza muvamo aba generali b'ibitangaza, ariko aka kanya igihugu kikaba kigeze mu rungabangabo aho kirimo kugenda kijya mu rwo kigenda gisenyuka mubireba, aho umunyagitugu arimo kucyubura nkaho ari akarima yasigiwe na Serutagambwa. Nkaba nabwira ngo iki ni igihe ko mutekereza, ese mwagiye mu gisirikare mwishyurwa ku misoro ya rubanda kugira ngo muzakorere Kagame n'agatsiko, cyangwa mwagiye mu gisirikare kugira ngo muzagire ligasi aho muzavuga ngo mwagiye mu gisirikare mu Rwanda cyangwa murengera busugire bw'igihugu? Mu kurengera busugire bw'igihugu harimo no kurinda abaturage, kubarindira ibyabo, harimo no kubarinda inzara, kubarinda uwagira icyo bakora icyo ari cyo cyose. Nkaba navuga ngo ntari rarenga abasirikare, mumenye icyo gukora, mutekereze, mumenye ko uwo mwiringira Kagame n'agatsiko bazagenda, ariko u Rwanda n'Abanyarwanda bizahoraho kandi bazabaza icyo mwabamariye. Ngaruke kuba polisi bose ibyo mwirwa mukorera abaturage, abo badanye munyuza ibyo birwa mu mutu tubibona, tubabwire ngo icyo gihe kizagera washyizwe mu iyo myanya n'abaturage, uhembwa taxes z'abaturage, imisoro n'ibyuya bya rubanda, abo bose bajya kwiga ariko bagaruka bagahitamo gukorera umunyagitugu. Twongeye tubabwire ngo Kagame na FPR igihe kimwe kirabashirana, ariko mutekereze ko igihe bazaba batakiriho hari byinshi abaturage bazababaza. Abadepite bo n'abafatanyacyaha tuzababwira ngo ibyo byose muzabibazwa nimba mudahisemo gukorera umuturage, mukaba mwarahisemo kuba abanyenda bakorera umunyagitugu kugira ngo mushobore kuyobora abaturage mukoresheje inkoni y'icyuma. Abasenateri bose nuko twongeye tubibutse ko ayo mavebuti mugendamo n'imisoro n'ibyuya bya rubanda, twongeye tubabwire ngo ayo maetaje muraramo za Nyarutarama n'imisoro n'ibyuya bya rubanda ibara abaturage mu Mutara bararwa ntambe bashakira inka ubwatsi, niba abaturage za Ruhengeri bararwa ntambe barimo babagara ibirayi, niba abaturage ba za Cyangugu bararwa ntambe barimo bakora kugira ngo bababonere imishahara, mwarangiza mukabatura kubakandamiza, kubagirira nabi, kandi ibyo byose mwiratamo aribo babahemba. Tukaba twabwira ngo bayobozi, basirikare bakuru, bapolisi bakuru, iki ni igihe cyo kumenya ko igihe mwarahiriraga mutarahiriye kuzaba ingaruzwa muheto za Kagame n'agatsiko, mwagombaga kurahirira kuzakorera igihugu mukitandukanya n'ikibi cyose cyakimamira. Tubabwire ngo uyu munsi turimo turabivuga, ariko hari igihe kizagera mukazavuga muti kuri Radio Umwe babitugiriyemo inama baradukebuye ko ntitwabyitayeho, kandi nababwiza ukuri ko atari kera. Icyo gihe ntabwo ari kera. Unababwira ngo Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe kandi bazagenda, Kagame na FPR bazagenda, ariko u Rwanda n'Abanyarwanda bizahoraho, kandi mwe mwese mwivuruguta mwibyo Kagame bakoresha, abaturage bazababaza ibyo mwakoze, mwakagombye kuba mwari mushyigikira cyangwa murenganura rubanda, mukaba mwarahisemo
kuba abakozi cyangwa mukaba bitebo byorevu bya Kagame na Gatsiko, icyo giye kizagira kandi abaturage rubanda izabibabaza. Twongeye tubabwire ngo ntarirarenga, mushire ubwenge kugihe, mwibuke ko Kagame atazahoraho, Agatsiko katazahoraho, kandi karimo mu marembera. Igihe kazaba katakiriho, abaturage bazababaza ibyo mwabakoreye, ibyo mujye mubitekereza. Mwibuke ko nakagombye kuba ingabo abapolisi b'igihugu, apana ingabo abapolisi b'umuntu. Aho Kagame aba ababwira ati gesho yangu, gare zangu, silaha zangu, pesa zangu, banki zangu, maketi zangu, ikintu cyose ni Kagame, ikintu cyose ni Kagame. Ako tukababwira ngo igihe kimwe kiramushirana, hari abazakozwa isoni n'ikimwaro, ubwo bazaba babazwa na rubanda bati ko twari twarabahaye icyizere, tukabigisha, tugakora cyane, ibyuya byacu bikavamo ko mujya kwiga mu mahanga, mukagaruka mukaba ba generali, ariko mukaba ntacyo mwatumariye. Nanjye ndavuga ngo mwabasirikare mwe, iki ni igihe cyo gutekereza. Twebwe kuri radio umwe buri munsi tubabwira ko iyi ni intambara twatangije kandi tutazasubira inyuma. Kuvugira abaturage, kurenganura abaturage, icyo kintu radio umwe ni mu ntego tugira. Ntabwo tuzaterurwa ubwoba n'itontu maryintare, kuko turabizi ko intare yose igiye kurangira iritotomba, ikibeshya ko gifite imbaraga. Ariko icyo nababwira ko ya ntare yateraga ubwoba inyamaswa zose mu ishyamba zigakangarana, yahigaga yahijanja, gusa nuko igumye ari intare. Ariko mu by'ukuri twababwira ngo igihe ni iki, Banyarwanda, muhaguruke mubaze uburenganzira bwanyu, muhane uburenganzira bwanyu, kandi ubugabo burihabwa, kandi nta mugabo ubohoza undi. Icyo kintu mugomba kukimenya. Kandi iyo tubabwira ngo niho bajya bavuga ngo niba utagira courage yo kurwanira uburenganzira bwawe, ntuzigere ugira ububaza ukwishyura ukizana kwawe. Ni wowe ugomba kubigiramo uruhare, ukirenganura. Nkuko nyakwigendera Nkurunziza Peter yavuze ati ikibazo ntabwo ari ugupfa, upfuye uharanira ukwishyura ukizana, izina ryawe hari aho rizandikwa. Ako gupfa nk'imbwa, izina ryawe ntihazagire aho ryandikwa. Icyo nicyo kibazo. Aho tuvuga tuti nka bariya abajenerali bagera ku munani bagezaho bambikwa ibikomo ngo batare bya GPS ngo batarenga mu ngo zabo, twarababwiye n'inshuro nyinshi kuri radio umwe, twakebuye umuntu bita Nyamvumba. None reba arangiye yambaye igikomo cya GPS. Tekereza abantu b'abajenerali barangira munyagitugu abakubiseho GPS, igikomo cya GPS ngo batarenga mu mujyi, batarenga aho batuye, kiriya ni ikimwaro. Ariko nibyo twababwiraga ngo inkoni ikubise mukeba uyirenza urugo, twarababwiye bagira ngo ni imikino. Ariko twe turabizi uko gami zarangira. Kuri radio umwe twababwiye tuti mujye mwibuka muri South America, muri ya mafia ya Pablo tahitani na mafia Kagame na FPR uko byarangiye. Pablo yagiye yerimina abo bari bafatanyije bose, kugeza ubwo nkuko bigenda ni Kigali uzabireba, naho Kagame nibyo arimo gukora. Ba bandi bose bari ba master yarangije kuba ku GPS, ntaho bamucikira, arabafite nk'utwana dutoya rwose. Iha ni ikimwaro kikwereka ko abasirikare twabonaga ko ari abajenerali, ku mu by'ukuri bakaba barangiye muri ziriya kondisiyo. Twarabyumvishije aho jenerali Kayumba yavugaga ngo aho kuba jenerali i Kigali yaba impunzi muri South Africa, iriya ni ikintu gikomeye cyane yavuze, bikwereka ko nta basirikare tugira, ahubwo dufite abaskuti ba Kagame yambika ibitambaro byo muri itexirwa biriho amapeti. Kuko umujenerali nyawe ntago bamukora biriya, ahubwo yakwemera akasiga ubuzima. Nkaba navuga rero ngo basirikare ba polisi, igihe ni cyanyu, mutekereze, mumenye ko ibyo mutazakora igihe kizagera rubanda kandi bazabibabaza. Kuri radio umwe twebwe nta kintu dukoretse kuba tubakebura, kugira ngo musubize ubwenge ku gihe, mumenye ko hirya y'ejo hari igihe FPR izaba ifite ibyo irimo kubazwa, irimo gusubiza. Nk'uko abo mwabanjirije mwabibabajije, ibi ngibi rwose sinabizi, nta doubt mbifiteho, nta no gushidikanya mbifiteho. Iki gihe kiri hafi kandi namwe murabibona ko Kagame na FPR bari mu marembera, ari uko tutazi ngo ni ryari cyangwa gute, ariko ubu bwabo barimo barabismailing, barimo barabinukirwa. Navuga ngo impinduka irimo iranuka muri rubanda, impinduka iranuka mu basirikare, impinduka iranuka mu bapolisi. Ariko ubu binangira tukababwira ngo ni ikibazo cy'igihe, ejo cyangwa ejo bundi buzacyana yandi, kandi abo bose babivurugutamo
kandi bazasubiza ibibazo bazababazwa banyarwanda banyarwanda kazi ibiganiro bya radio umwe akaba ari akadashira tukaba tuzongera gusubira mu biganiro bitaha nkuko bisanzwe mukamwe muri kumwe nanjye François mutuye mungu nongere nshimire mutumirwa wacu Eric Yamane kandi nongere nshimire abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma nongere nshimire abanyarwanda mwese muba mutugezaho ibitekerezo tubabwira ngo radio ubumwe ni mudatenguha tuhababereye kandi tubagezaho ubusesenguzi kugira ngo kari agatsiko na Kagame batazajya babaca muri humye ntimumenye uko ibintu byagenze murakoze turabakunda kuri radio ubumwe.